another zoo. Semana antes, lá no lado de um cachorro, você dá um funi tirite. Você morre bicho, embora. Olha, ele quer morrer curibe, bicho. E a Diana deu só com cachorro. Uramenye nakeneye kurego busabwa ubwo gira vuba watinze kujya ku ishuri naje mama ariko mwana wanjye busa neza nzagukosha miliyari numva nsa neza mama mba ngiye ku ishuri uzankosha miliyari miliyari bazaba guhaye nkeya miliyari si ubwo si nkeya mwana wanjye nagukunda cyakuru Akomene na uresetse urapfunyikira ibijumba muri interina ugurumva umana we ubisubije barabingukana hehe oya wajuga hekenye cyangwa kakotse ariko uyu mukecuru uri kumwe ibijumba ngo bijyane gushura urabingutse je kubigera ningera mu nzira ndabijugunya cyangwa ndewe mu mitindi mbimwihere ntacyo mama nta kibazo ndabijyana ntago nasuzugura umubyeyi mama ntago nasuzugura ndabijyana nta kibazo Mwana wanjye jyana utwo tujumba inzara itatu wo kwica dore hano mfite no guca uzaguremo vo kujugisha bana umwana aho ngaho twivugira ibyacu ese ma nta nubwo uzaho umufuka ukiri ntabwo ureba se ubwo se ibiceri bifite hehe ma ibiceri ako mama wanjye ndagukunda ubundi uri uwa mbere uri umwe ku isanzure ngahe mama urakoze nanjye nziga neza nzabitsinde sibyo nziga neza nzabitsinde uretse kugenda ryo none se ushaka yuko ngaruka uragira ngo bigende bite amafaranga yamaye ibijumba wabimaye none ushaka kugira ngo dore ufite ibere rishinze mu gatuza uramenye nukegera abahungu mere ibere wari bonye Mbusu kuna mungu wajewa mkira ngupitwele ya kaze mwari shinze mba mwaze kunga angavu aliko mbana mba ba Eric wose tuturanye na ba James na ba Vedaste na wari mwa kushuri wajewa mkira mpitwele ya shinze Nyumvira How many times? Kumbe nantinza kuguha Ni wani mngiza nsa vizire ni mmana ya nandewe benye ichoro she ikande mamujito ndizi ndu tse ikansigi jilisa Ugunje wenzabizire. Mpambi. Abahungu baragushuka. Bashaka kukwangiriza ubuzima. Uziko narabagome. Yego. Nabagome nyine. Baragushuka bakagushushanya barangiza kugutera inda bagahita bakujugura. Mama niwe rugucyo bimeze ubumva igenze gute. Ntazongera no kubegera se. Ndo mu ishuri turicarana ahantu hose ndababona ubu ntazongera kubegera abahungu ni bari abagome uziko ntazongera kubegera gire mwarimu gutandukanye nabo uzajya ugenda kure yabo njibura muri metero 50 nujya ubabona uzajya wiruka nkubonye mine uzinjya kuko byari ibintu bankoreye Mene se, ma, abahungu nabo kome kugera ku rwego nka mine, mine ko iturikana abantu, nanjye ubwo ngubwo bigaragara yuko nzajya mbirinda nk'uwirinda mine. Bakukoreye ibiki? Ma, uzabimbwira niba imva ku ishuri reka ngende, bye, bye. Ndagukunda, ma. Uzabitsinde. Yego, mama. Thank you.
ngaho twivugira ibyacu. What's the business? None. Abahungu b'iki giye mwabaye gute? Umuhanda kwari mugari uranyitambika nkande. Ego ko mwokagira imana. Ukuntu ra mukobwa ari mwiza none arambonye ariko. Nese kuragira nkwibarize nakazina ngambona utinya abahungu. Abantu ngambaye makabutura n'amapantaro nago. Ago ngemba mbakunda. Barabambujije ngo muri nk'ibimine we. Bantu mwana aho ngaho twivugira ibyacu. Ugiye se ko mbona uri n'impuzu z'abanyeshuri. Ngiye se aho ngiye birakureba. Abahungu b'iminsi narabamenye di. Umva aho ngiye ntago bikureba. Ujye urebana n'ibikureba. Abahungu b'iminsi ndabizi ko muri abana babi. Mama yarampanye di. Ese ubundi witwa nde? Wambwiye akazina kawe. Amazina yanjye. Amazina yanjye se ubundi ukayamenya byakumarira iki? Nitwa Shuwadiru we. Nino baranze. Ngo Shuwadiru? None se niwe bitiriye za betting njya numva cyangwa imikino y'amahirwe bani mwana aho ngaho twivugira cyane ubonye ukiruka ugiye aho ngiye se birakureba aho ngo ubuye iminsi mwabaye mu umva ntunyegere ntumenyere udashaka kuzana ibintu byo kuntesha umutwe kandi mama yarambujije uri mwiza usiko nkubonye urukundo rugahita igipimo numvise cyane bast igipimo cy'urukundo asaba gipima gute Hanson abahungu b'iyi minsi ngomba kubirinda ntimumenyere murabona umukobwa mwiza nkanjye imana yaremye mu gitondo yitonze umva akavuka ku bagore ku mugore n'umugabo umva imana yahaye umugisha mwarangiza mugashaka kunyicira seven Hanson nje nta muhungu n'umwe wamenyera mbonyemo igisimba ukuntu uri igikobwa kigera hino this way ndashaka iminota y'ibyibuze ibiri cyangwa itatu banze mvugane nawe kigera hino ndashaka tuvugane. Oh my god, how many are you sure, Emmanuel? Ntunyegere umayikise abantu mwambaye amapantaro n'amakabutura rwose by'umwihariko abahungu mama yarabambujije kandi nawe ndikubona wambaye ipantaro ntunyegere rwose ntunyegere ngiye ntunyegere ndakubwiye ko ndi umuhungu none se si wambaye ipantaro mwese mwambaye amapantaro n'amakabutura mwese muri abahungu mva mama yarambwiye ngo njye mbirinda muri nk'ibimine wese wamanje wabashadira wabuze Kandi mujyane. Nitwa Nicole, nitwa Nikita. Nitwa mama Nicole and Nikita. Mujya mukanda subscribe. Mupara share and comment. Kuba tubafite ni iby'agaciro. Turabakunda cyane ni byiza kuba tubafite muri inshuti zacu turabakunda no gukora subscribe kuri Nicole and Nikita turabakunda cyane.